Hanyuma rero mutanga sanji nariho nitasi na Eritsiye inyanza haberaga mwiherero w'ikipe ya Rayon Sport isaro ry'inyanza rwose nkuko ibyiyita ubwo nubundi yari iri wayo ku cyicaro kuva ku muso kuwa gatanu ku mugoroba barahuye abayobozi b'amafani club abayobozi b'ikipe ya Rayon Sport kuva kuri bwana wa Yesu Jean Fidèle n'abandi bari batumiwe babareyo ndetse handini n'uruganda bakorana muterankunga wayo mukuru nawe yarabaye hanyuma rero habayeho umwanya wo kwinigura bagabo babaza ibibazo harimo ibibazo bigiye bikomakomeye bamwe bati rwose transfer zihinduke abandi bati Patrick namenye ntabwo tumushaka ubwo ndi muri bimwe mu bikomeye mu byagiye bivugwa rwose bamwe bati kuki mutamushaka nti yaranahabaye yibereye mu biruhuko Patrick namenye utaragaragaye muri uyu mwiherero harimo abagabo rero mutangazaji babajisha ubwo tugiye muri bya bindi bigiye bikomakomeye gahunda iyo twayibabwiye habaye ibyo bikorwa byo gusura urwibutso ntabwo tubi tindaho cyane igikorwa cyiza cyane gusura Maria Murukari basura inka rwose ubwo rero mu bibazo guhemba nibyo guhemba nta wabitindaho bamwe tubitindaho guhemba gusura ibyo gukora iki ibyo guhemba gushimana na zikoro nabyo ntitubitindaho rwose icyambe ni cyubaka Rayon kombe umwiherero wize ku cyakubaka Rayon Sport itsinda ikomeye umugabo rero bita niba ari yutugendera kuri etape umugabo bita Bernard wihuye uramuze ndamuze n'ishuti yanjye byiringiro yateye agatoki muri le bread seed eh cyane ndamubona fite nakantu kakamoteri hano imbazi ndamubona yateye agatoki aravuga ati numvise iby'abayobozi bamwe muri kubaza rwose murimo muragendera ku magi murimo murabaza utuntu tworoshye aratangira ati transferi zakozwe nabi yongera byibutsa Jean Fidèle cyawe iminota 20 rwose nta umuvugiramo abisesengura abijyamo aravuga ati ibi bintu naho byazatugeza tubwizanye ukuri batu munyamabanga niwe wagiye ugira uruhare cyane mu kugura abo bakinnyi rwose bamwe batanagiye badashoboye bamwe bakagenda n'igihe kitageza abo bakamara n'abandi ngo hari n'uwatanze akagero ka komisiyo reka ngo niwe kwa turabijyaho turabijyaho aravuga iminota 20 bwo nyine bimwe muri byo yagaragaje n'ubushobozi buke mu kugura bw'abatagura bakabyegeka ku munyamabanga bati rwose nta wigeze uvuga uti ahanini abenshi bahurizaga ko Jean Fidèle yanakomezanya n'ikipe nta wa nibyo bitekerezo bya Benin nta wavuze ati nitukwemera ariko bakamubwira bati Jean Fidèle ukeneye abantu bashya bagufasha bati kuva munyamabanga kugenda ukajya ku bindi Jean Fidèle rero nawe afata iminota 40 yo kumusubiza so nawe yemera ko amakosa bayakoze mu kugura bagiye kubihindura bakorana n'abandi bantu uburyo baguraga amata aribwo rero igiye kuguramo ariko ikongeramo inzobere z'abareyo nyine cyangwa se abantu bazongeyemo urumva barazongeyemo cyane oya ndavuga nyine igihe yamusubizaga ko bari batarajya mu myanzuro avuga ati tugiye kubihindura hanyuma byo by'umunyamabanga rwose ntabwo ari ko abibona Jean Fidèle aramwemera aravuga ati n'umusore ukiri muto w'imishinga w'ibitekerezo wenda utajya cyane muri ibyo bya transfer ariko dufite abo tuzabishinga ariko arakenewe rwose nanjye nemera ko akenewe mbere yo kurengaho hanyuma mutangazaji haza n'abandi ubwo uragenda umfasha ko nyanzuro twagiye tuyikurikirana turi kumwe ubwo nawe yari ifite ntacyo bitwaye nawe aragenda tubwira ubwo jyewe ahanini nari ndi kuri uwo mugabo wabajije ibibazo bikomeye mpamvu jyewe nari ntunanyitege cyane nuko ibyo navuze biri buvugirwemo n'ubundi byo byavugiwemo nde bisubirimo ubwo rero mbwira ibitaro utangazaji witera umupira twagiye ubwo rero ibyo twavugaga mbwira ibyavugiwemo Bernard rwose arabajije n'abandi bagenda babaza bamwe bose cyo bahurizagaho n'icyo ngicyo yenda itsa zijya no mu myanzu isari kindi bemeje ko Kayiranga Batista nkuko kwigeze kubikomozaho bemeza ko na Migambi Gerard ndi ninde mu kabyaramwe ko ba mbyibagiwe na president nyine Jean Fidèle birumvikana ariko ubwo harimo abo nibagiwe bagomba gushingwa komisiyo ya Rokritoma
yaratorewe se cyangwa bavivugaga mu matwi matwa ngo barabyemeje barabyemeje urabyemeje ushuwa we bare ntabwo gutora se ngombwa ko bajya gutora nubwitsamo abantu batse abangaba ni bo bazabikora ntabwo bigeze bahitama aho ngaho yari ko menya ko ari bo bazabayishimira bayirimo bayirimo Jeho serivisi ni ibyo nyine mu myanzuro. Je nta bindi birenze rwose. Mu myanzuro ni ibyo bindi ni ibyo roke nyine. Ari kubyo kuvuga ngo baragaruka ngo kubahoze bayobora Rayon Sports. Ikindi ndetse nuko Jean Fidèle na bavuga ati ngomba gukomeza nkarangiza manda yanjye. Akabo yahuga akaba yanakomezaho ko yabasezeranyije ko imbaraga yabasezeranyije ko imbaraga zifite arazifite zo kongera kuba yakwiye kandi anabwira ko ari kubaganisha mu rongo mwiza. Timothy yobotse ubutegetsi bwiza nk'ubu ngubu muzahita muyisenya. Ntabwo yakoresheje ijambo ubutegetsi ni ubutegetsi byose niba wishyiriye ariko ngabo nta muntu umufite ngo tumuhamagare nawe nawe ari mu kiganiro anyuma turamuganiriza nta kibazo mu kanya isaha tujye rero muri iyo nama ya Rayon Sports mbere yuko iyi nama itangira amafani kireba ataragaragaye urumva abayobozi imbere na Match Generation yavuze impamvu zayo tutaza kugaruka mu ibaruwa ryayo mu mafani club yari itabiriye harimo abaje koko hariya Match Generation yari iki irimo yari gitanga amafaranga 500 rwose cyabitanga yari cyabarwa urumva amafani club amwe namwe wabonaga yari ye karungu nkuko uzabikubwiye Bernard yatangiye abaza nabandi hari ibyo batumvikanagaho cyane cyane muri Rocrito Mazario Sport umwaka ushize nicyo kintu kinini cyagaruka kinini cyatwaye n'iminota myinshi kanatwe twese twagiye tukigarukaho ibyo Jean Fidèle niba ari uko yari yumvise n'itangazamakuru yari afite ibyo bintu byose commentaire zabyo yari abifite imbere ye abahera ku rupapuro rwa mbere arababwira ati twaguze umunyezamu wa mbere muri Uganda ryo by best ariwe Tamari urumva tugura umukinnyi wari uwa mbere kuri nimero kabiri mu gihugu Serumugo Ali urumva twongeramo mitima twari tumufite tumwongerera amasezerano n'umukinnyi wari witwaye neza afatanyije na rwatubiye ufite kontara yacu bari bari mu gihugu muri cyo urumva ko bakiri mu murongo mwiza murongo nyine bose baracyahata yabanje kubibutsa urumva ibyo arabibabwira bazana umukinnyi ukiri buto mu bugingo wa Kim urumva aravuga ati babugingo yarafite nyine twabo bari basanga amasezerano n'agatubareke sibyo yarebaga aravuga ati hagati twazanye kizigenza wanaduhenze miliyoni 17 ariko na bugingo nibwo yarakiza bugiye na bugingo urumva yari umukinnyi wiyongeraga kuri gatatu ya rushyashya aho ati yarafite akazuza ariko dusanga dufite umukinnyi na mu ikipe y'igihugu ariwe Ganijura urumva ati ntitwagomba kujya gushaka uw'igitangaza kandi asanga nawe ahamagarwa mu ikipe y'igihugu ajya hagati twazanye Majaliwa akiri ikipe y'igihugu miliyoni 17 uyu mukinnyi ibyo nzaza kubasobanurira ibyo yavuze Jean Fidèle wende ibyo yamuvuzeho cyane urumva arabwo ati twongereye amasezerano Ojera sibyo Ojera nubwo nyuma nawe ndaza kubabwira commentaire yamuvuzeho sibyo ati yari umukinnyi mwiza dusanga umutoza akora icyo urabona nta kigenda twongeramo Ruvumbu turamugarura ati nawe yari umukinnyi mwiza muze urumva dushaka rutayizamu wari watsinze ibitego byinshi muri Uganda Charles Bale urumva ariko dusanga we na Eseno wacu ati ubwo ntitubivuze ba Yusef twagomba kugarura ari umukinnyi w'abafana bakunze ati muri Rocrito mu burebye ikipe twari dufite ntitwari twubatse ikipe mbi tugitangira burya nabamvuye kure warebaga twa parikuru ati abo barashiki twongeyemo n'abamanu sibibi bari abakinnyi bo kuyawe naye Mabure iyo Mabure bose yabagiye iyo ufite 11 bacu twari dufite iyo gihe wabonaga kare ekipe nabo wagira abakinnyi 33 bose beza urumva kandi twabonaga itanga icyizere mwese tubitangira twari tuzi ko hazazamo amadidane mo hagati muri sezo nubwo umupira w'amaguru biduha isomo rindi urumva ati rero ikipe ntiyatanze umusaruro koko bamwe baranamubaza bati ariko twumvishe ujyana mu itangazamakuru bavuga ati umusaruro wawe wabaye mwiza rwose Jean Fidèle ushobora kuba warabaye mwiza kuko ukora wenyine urumva ariko utarabaye mwiza nka teamwork kubera iki ikipe yabayigize iyawe wenyine nayisige
ntibigaragara abandi bantu nabo bagaragara aba vice president babaye baragiye bombi babiri ati komite yabigaragara ko nayituzuye nubiyegereza abantu aho ngo yariye mu munwa ariko asobanura impamvu ya komite yabagiye aravuga ati Kayisire yagize akazi kenshi muri ministeri nta mwanya yabonye ati vice president wande wundi harya ni Roger ni Roger ati nawe yibera muri leta zose za Amerika umwanya muto ni wamara mu Rwanda rero twagerageje nyine ukora uko twari bake uko dushoboye ubwo rero bajya ku bibihumbi by'abakinyari ariyo byashinjaga SG wavuze muri Kritoma abafana barasizwe bambwiye ati uyu muntu wazanye witwa SG ariko ni kwa kundi gutsindwa ukabosha kubigerekaho turaza kubigarukaho urumva mugabanyagirwa n'abandi mugashinjaro ni dasa ati ni wowe n'abanyagiwe cyane urumva cyamwe akabyikuraho nibiki uyu rero abantu bose bari muri asambure umuntu wakimanitse avuze ati nidushaka SG wawe bose bamenye nk'abakoma amashyi baroza bavuga ati buryo umuntu aranzwe gutya president ubwo ari kanga baramubwira ati uyu SG ni kimenyimenye abakinyagi yagura bose nabinjawura urumva ati ntutubwire ngo Tamara yamuguze miliyoni zingana gutya ku mwaka umwe atabikoranye nande ngo n'umuntu wamukura uramuzi ngo ni Musoni Protein Musoni Protein urumva ati wogera yaduhendeshe gutya na gutya arangije afite amafaranga yamuriye ndetse no kumugura namwohereza president ibyo ndaza kubasobanura uko byagenze baza kuri abo ba Charles Bale urumva nabandi ubwo barimo barashidi barimo ba Imabure nabandi bose baraserira aho ngaho president araguruka arababwira ati uyu mugabo mushinja njewe muri Lyon Sport magera si wari SG wanje yaje anyereka imishinga nkuko yayaplikaga handi mbona ko ari imishinga kunguka Lyon Sport sanga ama pourcentage tuzaye tumwa ku mushinga wakoze ukunguka birutwa nuko twamushira mu kazi bwite gahoraho ku mupira nawuze wenda ari byo atarazi biri byinshi cyane anabereka nyine atari ko projet yarayifite kandi yarakoze ati bindi mu murenganyaho nawe ni nkuko natwe twayakora twiga sibyo ha mupira amaguru nta wawure kumenyesha na kugira amakosa ndakimushima rwose ati bindi mwamushinja nange ubwo mwamumwishinja ati turi kumwe nange oya uburyo utunze yukanze burya yatunguye umuzi iyo umuntu ushaka tebuje ni umenya intege nke n'imbaraga zabo bakora ariko nibyo urumva ati murashaka guca ku ruhande mumbwire ko nange mutanyemera se ya ubu niho kubabwira gutyo bamutsa mwemera ubwo nayo ntimwakwiye kwa munyi koje turakorana umunsi ku munsi none niho umusinyira ngo umukinyi agurwa ya ako ni nabyo ubwo arababwira ati noneho ibyo mumushinja by'injyaburo by'abawogera nguyu Adrien si umutekinisiye umaze imyaka muri Lyon Sport Adirie arahaguruka Adirie asobanura ikibazo cy'umuntu witwa Ogera kuko baranamushinje president ambwira ati ni gute unagurisha umukinnyi w'amafana twaguze mutatubwiye uburyo impamvu yagiye ari uwacu akanyenyeri kacu twivunikiye cyane president ati nguyu Adirie Adirie arahaguruka aravuga ati uwitwa Ogera ari mu bantu batugenje nabi banatugoye Ogera amaze kubona diru mu gihugu cya Misiri ugira afashe bagenzi b'abagande arabagumura barimo umunyezamu watumye duhomba tuzana kadimu barimo uwo byatumye OSNU tutumvikana ko yari aramugumu ya mu bugande na Charles imisi badahari urumva ata bose arabagumuye n'umutoza abagaride amushyiramo na watumye duhomba tukajya kuzana undi mutoza nawe twahaye andi mafaranga ubu bita webo bazanye weborolese ati ogera yaratuvuruze tugezaho tuburyo dukora aratubwira ngo ntazakina niba twanze kumurekura tureba amafaranga twicara n'ikipe turumvikana ogera ko twabonaga n'ubundi mutima ashobora kuzarangiza ibyo byo n'ubundi aje muri gutyo tukamuhagarika ariko tukagumya tukamuhemba akazana agenda ari free agent ati rero twahisemo kuvuga ngo n'ubundi umukinnyi tukubwiye ko adagushaka reka twumvikana tumurekure aravuga ati nguko uko ogera yateje akavuyo muri vesieri bagenzi be bahita banagaruka ariko undi kubera ko nta konti arafite kandi yabonaga twamaze kuzanamo diri yo kuzanamo amande ati uzi ko ogera yaduhombeje kuri kanimu kadimu urumva aduhombeye no kuri bano bataka bagomeze ko yatumye kipe nyine ijya ku isoko nyine aravuga ati yatumye tutaganira nande
nawe Seno Musa Yesenu atuma ndashaka nundi mwataka urumva kuko twa dufitiye imyanya ibiri kwa Seno twijya kuri huti huti atuya twiciye programme zacu muri gahunda ati kandi ngo biteye ati rero mwumva ikintu umukini yarafite uwo mutima wa Rayon Sports mwavuga mwara mukundaga uwajya ku ruhande ajya kuri Majaliwa rero Majaliwa ibyo ni history kuko uyu mukinyo gumara Rayon Sports amahirwe 90% aratandukana nayo uwo rero witwa Majaliwa president nawe amuvugaho president nawe amuvugaho aravuga ati uyu mukinyi ni umukinyi wakoroganye biteye ubwoba uyu mukinyi yaravuze ngo aravunitse abaganga baramubura bacu mu muvuzi akajya twohereza amafacture y'iyindi clinic arimo kwivuzamo uyavuga kwa kibusuri urumva nyuma bati yakize agaruka mu myitozo gake arongera n'inwigiza gi Burundi Iburundi agenda yumvise ko tujya kumuhagarika tumaze ibisobanuro aragaruka aratubwira ngo umuganga we ari Kongo ngo tumuhe amafaranga ngo age kwivuzayo ati umuganga we ati wagakunda nongereyo ko yanabwiye abo mwirero ko nyuma y'ibyo yese ajya no mwitangaza makuru nabwo akangoka abo bitabashimishije bitabashimishije none baramubwira ati dufite company y'amatike y'indege dukorana nayo niba ushaka itike y'indege nk'uko wabivusabaga tukatuyi booking ugende ikongo wivuze kuri aba gakondo babe bakurasage ugaruko dukinire umugabo avuye ati na faranga mufite cash ngenge kuhikatishiriza aranga arwepa ya pasomba niba ari tike yagomba kubona ati bari kuyibwa nyine hagaruko kuvuga ngo ni ngombwa mu ntoki nyuma bonye bamukoze mu habuye ebanaga bashira conference ngo nuwo muganga we muganga arambwa ati nakoraga parallele mushakira amadorari 500 bavuga se na hembo reka tuyamukate hundi bamubwiye ati kuyakata ati wacha urumva azana maneno maneno urumva ati ni muyankata ati mungata Jean Fidèle abifata umwanzuro arababwira ati uyu rwose dushaka gutandukana nawe Jean Fidèle rwose arababwiye ati Majaliwa ni umukinyi mwiza wari mu kibuga kikina ariko n'umukinyi ugoranye inyuma yose kuva yagera muri Rayon Sports ntashaka gukina uyu rwose mu bantu natekereza umwaka utaha Hegenawe mutangaza ajya no kubindi ntabwo tuvuga umukinyi umwe kuwundi yagiye abavuga urumva gutegura sezitahanye sezitaha rero Leonid Asin ibyo ashaka kubaza komisiyo yabwiye ko uwitwa Batista nkuko twabibabwiye ubushize afite abana 30 ari mu nzuve arimo guteguramo 5 bagomba kuguma muri Rayon Sports ariko abangabo akaba bikorana na Migambi Gerard yego gusa ngo bagiye kwicara bagashyiraho iyo komisiyo Sibyo na komisiyo yigeze torerwaho avuga twifashije Batista na Migambi nabandi tuzashyiramo kugira dukorere kwituma y'umwaka utaha mu bakinyo rero bifuza urumva hari kuganira na Tamare bari basanga bafite umunyezamu urumva byakwanga bakajya kuwundi bisoko ryo kushaka umunyezamu bagashaka umudefenseur muri axe wundi ugomba gufatanya n'abahari nabo bagomba kuganira bamwe bakoyengera amasezerano ubwo barimo Emabre urumva abandi nabakina kuri kabiri nabo bagomba kuganira nabo bagongera bakabana na Serumogo na gatatu hakaza rero Mimediane ugomba gusimbura Majaliwa baravuga ati dufite igice twishuraga mu bambirizi ni witwa Saluwe badutecaga na mu mutwe naburyo bari babininizanyo zari urumva ariko bagomba gushakamo umukaseri umwe bakagera ku mawingi imwe y'umoso ni imwe y'iburyo bagashakayo abawinga bagashaka rero n'umwataka ni 900 ngayo yayo yari Rayon Sports yarari muri asambura ariko nguru ruganda rwishimiye cyane korere y'ubuyobozi n'ubuyobozi umenye nta nundi haba n'ubuyobozi bwarabushimiye bwaravuze ati uruganda mu masezerano twasinyanye ni 200,000 bazajya babaha ariko none ngo uruganda umwaka ushize uretse izo miliyoni batanze 200 bongiyeho 96 zo kugura abakinnyi Burya nibaguze bazazini ntago ziba zanditse ziba zanditse standitse bongeramo 48 uruganda rwabaze ko wenda uteranyije yo 2020 babaze kareka babaze ko amakipe yombi bayatanzeho miliyoni 350,536 ariko yakuyemo yose sponsor nayirimo n'ama prime batanga ya ubwo rero ngo bishobora ubwo rero nanone uruganda nanone rwabasabye
Turavuga ati bose tugiye kongera. Bose bagenda bayacagagurira mu tuntu. Nyine tuvamo minja buri twabo nyine. Nange nange. Tugende. Ayo Leonid amafaranga ni menshi. Nange. Ariko bayacagagurira mu tuntu ng'imyenda ugahita wibuka ati ko kwesa ihari. Yambika reyo. Oya ariko ngo nibo mu bose bambara yiye. Ngo nibo bayishyura. Ariko ngereka bayishyura gute? Buretse tubanze tukivuga. Bayishyura gute se? Ariko se wabiretse wa muntu we. Ntabwo amafaranga atagira injyaburo ariko mujye mugere. No no. Ubuza ubuza abantu kari. Bayo mureke kubuza kana kari. Ngo harajya ngo mukuzana ng'imodoka. Bateranyaho. Ngo muguhemba ngo umuvana ngo uzajyana n'ikipe ngo uje sohokera igihugu. Ukibaza ati ko hani ni gitasohotse. Wagira ngo nayo muri nayo muri media bayo. Baramunyije cyane cyane kwamaza ibikorwa niyo niyo nigeze kugeraho nyine barabivuze barabivuze niyo bavuze nigeze kugeraho nayo kujya kwamaza ibikorwa cyane nabyo ni babiri niyo bavuze nigeze kubigeraho niyo nayo nigeze kubigeraho uruganda narwo reka mutangaza uruganda gira cyatubwira wowe niyo nigeze kugeraho sport na Rayon bavuze iki uruganda rero na sport na Rayon sport nyine urumva but tugiye kongera amafaranga kugira tugire ikipe nziza kuko bose berekanye ko urugashyize amafaranga ikipe nziza nta muntu uzanywe ibinyobwa ibinyobwa nako bizanywebwa urumva ko rwahise rubashinja ati nubwo ariko dushyiramo ayo mafaranga tugira ngo ibyiza bya Rayon bigerweho ariko natwe bigaragara ko consommation yanyu y'aba Rayon yaramanutse cyane aba Rayon nabo mu nama aravuga ati amafaranga yanyu mwayataguzaga mu bindi bintu bitari ngombwa mu bindi amafederasiyo nda mu sponsoriza n'ibiki mufate y'amafaranga muyatuze tugura abakinnyi beza urumva noneho murebe ko abareyo batizishima ikipe itsinda bakakonsoma bya bintu byanyu ubwo urugana narwo bavuga ati ariko mwasubiye inyuma pe kucitwa gukonsoma bafani creme ku muta mobilize abantu banyu tuzakura amafaranga kuzaje tubaha mujye mutamo president yabaye ambassador Sawa nyamba imwe n'ese. Ariko njye uchemvuga ngata. Uziko Karim Mackenzie yakoze iki Kenzimani yakoze. Ayo nawe ni Karim. Karim Kenzimani na Mackenzie. Yakoze ikigano cy'amasaha abira bakangura ati ko mutakinwa. Ariko Karim umenye ko n'ubukungu butifashe neza. Oya Karim bayo tubakangura zo namafaranga hano. Turibaza tuti ari amafaranga ya score itanga urumva kuri menshi. Wumvishi inyito ukavuga ati miliyoni 530 na zingahe? Na mafaranga menshi ariko se uburyo atangwa muri Leonidas nibwo amafaranga menshi mbona butano se faranga menshi ya sponsor ni kagenda wa muntu aho bera kaga kumva ko ngo itanga 200 yanditse ngo bajya ngo muducogo cogo tukaba ari ko tukaba 500 kandi handitse 200 urumva aho hantu harimo akabazo nkavuga ni rero wa mugani wabareyo niba bakabukira amafaranga bubaka ikipe yabo Hanyuma nibiba nabangombwa nibiba Ibyo nabo bibaza ngo ko batanywa bazanywa none se banywa itatsinze none se nyine Score ni fata amafaranga agaraga wenda bavuge bati niba ari 400 muzifate Ibyo rega ni uruganda rubyimenyera ibyo kuvuga ngo twajyanye imodoka kubibuga bavuze ngo muzifate hari none se Jean Fidel nashimirwa gukoresha amafaranga neza badu technique harututaba nyine eh cyane nibyo nyine Urumva haramwe ashobora kugendera mu bikorwa utamenye. Urumva agera mu maboko ya Fidel ni 200. Ndavuga wenda imbumbi. Si byose. Ucogo ucogo kuba kiba tatuvuga. None mu biri giye ageze cyagatera imbere ni. Urumva izo 200. Nizo twavuga ko zigera mu maboko yande ya Fidel. Ya azwi yanditse. Yanditse. Ayo ducogo ucogo n'utundi ne improvise. Ubu bagenda libarira. Wo utabara cyangwa se utateganya ko tuzaza muri budget yawe uyu mwaka. Zero ndase n'ikibuga bagikarikira muri ngo nabyo ye n'icyo kwa bateranya aho duce cyane ariko ese ubwo none babaca menshi kandi hari gere y'uko yabo nakabari nakabari gacuruza bakabara oya kabari ko babara kagurisha bakagurisha na skoros oya habari uwa karakare yo kabaka yera gafasha none ze nago bizi gire ko kubagara inzoga baga oya bajye babibara aba Rayon Sports ko kabaka miliyoni 400 ariko yaje mutwe ducogo cogo ntumenya ngo hari utungeraho hari nayo makazi y'inzoga babayo kwakira abashitsi bakayabaramo
Donc reze nako ujya muri stade arugasanga score bamaze kicika ngo Uganda ni ruhereye yonkura amafaranga azwi. Buriya na biriya njya kuritambura babibara muri nako biri mu consommation. Bateranya ho. Ujibona uzamuka muri stade ukaje gucheka kuri. Hanyuma rero mutangazaje. Atari ibyo by'umuterano. Ikindi baganireho niki. Dusoza ubwo. Rero ndazikore wambwiye ngo azajya yo. Oya ngiye impamvu nicecekeye. Uko wambwira ngo dutegereje ko hari ibidasanzwe ibidasanzwe rero. Oya mutangazaje hawe byinshi. Se gusta ngewe ngende ntegereje ibidasanzwe nirinze no kubikurikirana kuko ngenzi ko ibyagomba kuvugirwa ari byo byavuganezanya n'abarero jaho icyo tuvuze n'icyo score nifashe leyo iha amafaranga azwi ivuga iti tubahaye 300,400 cyangwa 305 ibyo bindi byimenyere nibyite ko yayahire ko hari na leta yigera none so ahangu twajyanye imodoka ngo kuri stade ko biri abantu bagiye banywa cyo nabwo kandi rero ariko ngo ntiwamenye ngo nanone n'ikindi sinzi niba wenda n'amafaranga kuko ubundi nka Rayon Sports ubundi niyo yakabaye ibona n'amafaranga hakiri kare ko izindi kipe nabyo n'ikindi cyo kwibaza Faustino izindi kipe zibona amafaranga ariko zikuye mu turere bije y'igihugu isohotse Rayon Sports umufatanyabikorwa wayo ni uwigenga ese kuki tutumva yabonye amafaranga mbere y'abandi ko umufatanye uko rwawe wigenga aba yafite isaha n'isaha ngo nako karushowe inagura imbere y'abahabwa n'iki kuko nagitegereza kugera ngo amafaranga yabone ubu Rayon Sports ntiyakabaye iri gutaka niyo mpamvu nabo ngo bazanye umwiherero urumva no kugira ngo umuterankunga bamutakambira hakiri kare bamwereke ubukene burimo sibyo nawe azana amafaranga hakiri kare ku isoko rero nawe akavuga ati nzacarana n'abantu bombona bwaje mu gucagagurana reka mbanze numve abanyamuryango bayo icyo babivugaho urumva ubwo rero score muri iyo myanzuro nyine yabo muri no miss iraza gucana ubuyobozi bwa reyo bumurike abikenewe n'abakinyi kuko yo yavuze ko kugura umukinyi urumva wiwo 50 by'idolari itabinanirwa kugura umukinyi 30 by'idolari itabinanirwa ariko ikibazo bareyo muzamuhemba uwo mukinyi arahenze n'umushahara uzazamuka kandi pero Rayon Sports ifite standard bazashobora kurenza n'umukinyi mu pero yiwe adashobora kurenza score iri tayari kugura umukinyi we wese yavuze ati twamugura izamugura binyuze mu mafaranga izaba yayo muri urumva bizabarwa muri kwa ducogoco kugenda yongeramo oya buretse gato izayiha $200,000 ukwayo ku ruhande nyine zangwe ziri muri kontra ariko igiye kwigira muri Kristoma igura abakinyi igiye kwigira muri Kristoma iramutse zikize ku ruhande $200,000 ikanagura abakinyi oya hari abakinyi batazarenga batatu ubahemba byakunda score izagura batatu ba muri muntu se bari muri mukinyi se 250 oya babizaterwa nayo budget yayo oya niba bari kuvuga ngo ukomeye wese ubwo niyo baravuga ati turashaka umukinyi uzaducururiza umustari amafaranga bemeye bazongera ariko yabikoze deal nziza yo ikabaza ati wa mustari tumuzanye mwamuhemba bamuhemba nyine ihumbi 50,000 ihumbi 50,000 yabahaye izo 200,000 ku ruhande bamuhemba oya 200,000 nakubariye nizazizanitse muri kontara oya nko kuri yabahaye 90,000 na zingahe n'umunani yabavuze 200,000 ni yandi yitwa ya buri mwaka ya kontara yatangwa ajya kuri kontara sport ariko akaza nducogo togo twatundi ko wongeraho ngo bwa tukatu bafashe muri kwitoma ikipe itazabura bakiri biki iyo ravuze ati muri abo batatu twabagura sibyo bashobora no kugura 150,000 y'idolari atari ko se naza gatubwira ati ndahembwa 5 Rayon Sports izafite 5 byo kumuhemba ese ibyo 150,000 babihaye Rayon Sports ikamenya bityo kandi bate barivuga ati iyo tuyabahaye igiye ndikagura injonjoni oya oya nuko bahamaca mutangaza icyo ariko icyo nacyo ntacyo gitwaye kandi yasaka abantu n'abafana bazavuga ati igikura wose tumwe data mutangaza oya ibyo byo nsimbyemeze dore impamvu hari igihugu namuhireke verga nicyo gitekerezo atanze hari igihugu abakinyi 10 oya mutangaza Rayon Sports yatakaje amafaranga ugura abakinyi ba ni 10 wakaguze batatu beza abwikara mu bifite abigumanye kugira urabona barabara yari ifite inyanza ukavuga ngo nongeyemo Piero nzanye Kasirye nzanye Diarra batari benshi nta shari ryo kuvuga ngo ahembwe $100,000 ngo nongeyemo 250,000 nzanye Mabre ngo nzanye Kalisa Rashid abo bose ni miliyoni 10 na 15 ugasanga ukoresheje nka miliyoni 150,000 nibyo kuzana batanu abana bareka tubare ko salary yabo izatangira kuri 200,000 wenda salary
sibyo cyane ubwo ni abana bangaye batanu batwara miliyoni imwe abo bakwa batista abo nta na rokritom na rokritom cyane gatware Fred Installation 500000 sibyo abo n'abasanzwe none barako bazahembwa nka miliyoni imwe buri kwezi sibyo ubwo muri abo batanu nure equipe ba iki uri equipe mu kinyi nababiri bazahembwa n'ongera amasezerano bamwe mu busa katubanze tuganire neza ni hari amafaranga Rayon Sports koro yari yemeye ko kuzaha Rayon Sports kongera yo rukitoma ntagira umubare n'ukupfa kuvuga ngo tubanye bakingo bibihumbi ngo magana ngo by'idolari ngo twabagura cyangwa iyo nta mubare nta mubare yavuze hari umubare wa muntu ntawo ntawo hari kuko reka kukubwira barabara bakinye bo bavuze ngo bati duvite batatu urumva batatu b'abastari wenda twanatera inkunga ku bandi basigaye urumva ibihumbi 50 Oya bavuze ati ushaka usanga wese nka ni wogura 30 nugura 20 wenda bigahura ni wumuje nibo bari bizaterwa nuko munegose bo bibone bo bavuga ati mugende murambagize kwerekana CVsa none ndumukinyi mwiza abazwe kuvuga ngo score nizamugura score ishobora no gufatanya nabo ba migambi nyine na bandi bari muri Rayon Sports ntacyo bitwaye umukinyi uzwi kuri mutangazaje atweretse profile umukinyi ukaba ati akinaga muri championnat bakajya ku scouting uwo bamuzane icyo ndakemeye cyane hanyuma rero bo Rayon Sports nabo bagaba ngo bagiye kujya mu bururu bwacu. Bururu bwacu bute. Bururu bwacu. Ngo guteranya amafaranga yo gukina nabwo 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 bemeye president yabasabye ko nabo mwongera bakisakasaka nkuko baguzogera. Ati mwisakasaka mukubita inzi bipfunse. Muri bya bibiri byanyu bya bitatu byanyu. Nanye mugura umwataka. Akanyenyeri. Akanyenyeri. Abo bagiye mu. Nanye mugura umukino. Gutangira gutangira kugajwigiriza. Bare ko nago byabananira ibyo ngibyo aba kutatubwira ariko abahoze bagarutsweho cyangwa abo nzava kubwira ejo umunsi nago naje kuri dosiye yabo ariko nta baganiriwe nago bigeze baganirwa mu nama makuru mvite ngo nabo bageze banavuga oya niko ikandi nkubwira ko nabo bagomba guhura nawe bahura nande byiborere hari numwa sibyo yari inyanza itarahuye naba ngaba bari bari muri assemblée générale sibyo nyuma y'inama Jean Fidèle yagiye guhura nayo ibyo bindi byindi by'umwiherero nyuma y'umwiherero ibindi byose numbaze nonaha intumwa yo ku ruhande irimo na meya wa karere inama yarangiye Erasme inama yarangiye neza rwose yarangiye neza nyine ku munsi wo ku cyumweru bajya guhemba barya barananywa cyane ibyo byo kunywa sere skoroni yari yatwaye ibinyobwa yo kunywa n'ibyo ntago bibuze muri rayo yabuze wowe muri ariko uyu mwiherero murabona ko warukenewe Faustin abo banyamuryango bakumva imitekerereze ya Rayon Sports n'uburyo bakoresha ntekereza ko banavuyemo rwose bavuga bati ah burya mbese nuko nguko aya hari abataremeye bataranyuzwe hari n'abanyuzwe rwose ariko abenshi baranyuzwe nibyo banzura ko rwose hari ibyo bagiye guhindura kuko ubuyobozi nabwo bwemeye amakosa nyine niyo mpamvu Jean Fidèle avuze ati ibyo munenga namenye nanjye mubinshyiriwe cyane cyane bishingiye kuri uko kugura nabi abakinnyi ko rero nibyo ndawemera ko bari baguze nabi twareba ibitekerezo by'abantu bake bake ibyo nitwatangiye tubivugara ibyo nigeze mbiceceka rwose abakinnyi ba nta kigenda bagiye bagurwa ega nibibera ku karu ubuze ninde singe wakomeje ubyamagana cyane ariko kugura nabi ntaho bitaba nyine bibaho kongera ukisubira uko ariko bantu kareke gushinja namenye se umuyovu cyangwa ibitekerezo gato yadushakisha umwe mbashaka reka bamwe bati uyu Bonera ati erega SG namenye ni umuyovu ni gute yazamwe muri re umuyovu hehe nakora iyo mishinga ariko igura ry'abakinyi nabivemo na umuyovu se wa mugani wa hehe nyobera umuyovu wa hehe ko kiyovu natwe twese twayikurikiranye mwese mwayikurikiranye mwa uretse ku ngoma y'Ivenal ariko ngo yakozeho muri kiyovu imishingo yakazi rega nta utagakorera na Ivenal wayiyoboraga abayobora bati genda ntabwo ari umuyovu none na Patrick wakoraga imishinga nawe niba muri kugira umuyovu ushaka gusanga ari naho ngabo Robin wenda yigeze kwemusingira APR none se yamuhaye ikiraka cyo nta gitangaza cya kirimo raporo yajyaga dutumira muri gahunda za APR oya cyambere ntago umuntu akaba akorera ikipe neza oya ariko se mwijya kuri ibi byo akora biri oya Jean Paul se nta murimo yakorera ga APR yemere kujya kubica ku ruhande ibyo ni ibintu bisanzwe zerenzaho na ifotora ari umurimo n'umurimo
Ubuse de niko ayivuga cyane arayikunda. Nibyo twajyuma Boneri ati Jean Fidèle nge muri inyuma cyane. Tariko namenye navemo kuko turamuzi ko ari umuyovazi ko ari icyo ngo icyo muhuriraho. Reka mbagire inama ni mu muvuge avemo kuko adashoboye mwivuga ibyo kuvuga ngo navemo ngo kuko ari umuyovazi.